turamamaza amaraso watumeneye Kristo mwana w'intama w'Imana. Ayo maraso yatwejeje, ayo maraso yadutunganije, ayo maraso yadukuyeho urubanza, ayo maraso yadukuyeho umugayo, ayo maraso yadukuyeho icyaha n'ibindi byose byaturondoraga. Mu izina rya Yesu turezwa, turatunganywa, duhinduka ubwoko, duhindurwa ubwoko n'ayo maraso, duhindurwa abana n'ayo maraso, duhindurwa abatambyi b'ubwami bw'Imana, duhindurwa abantu bakomeye mu izina rya Yesu. Ayo maraso, ayo maraso turayashima kuri uyu mugoroba, ayo maraso turayaramya kuri uyu mugoroba mu izina rya Yesu Kristo. Niyo yatumye twemerwa, niyo yatumye duhindurwa umubiri umwe nawe Kristo mwana w'intama w'Imana, niyo yatumye duhindurwa itorero rizima ariryo ubereye umutwe. Rima sete rikotala rima mayabosiyala kata rima masekele kotele maramama. Turagushyira hejuru umwami w'abami, turamamaza izina ryawe rikomeye, turavuga ubuntu watugiriye mwami Imana yacu mu izina rya Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana, uko wari uri kera mwami, ni uwo munsi ni kuri kandi ni kuzahora mwami. Rima sete ramama, uko wari uri Kristo mwana w'intama w'Imana, ni uwo munsi ni kuri kandi ni kuzahora mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo ni byo bituma tutanyeganyega, ibyo ni byo bituma dushikamye mu kwizera, kubera ko twizeye ahoraho, kubera ko twizeye adahinduka, kubera ko twizeye. Rima sete ramama kalebaka yala bosi yala kata. Ijambo ryawe mwami rivuga neza yuko udahinduka ukibikora, uko wazanaga ubuzima mu bantu uyu munsi ni kukibikora Kristo, ni kukibikora mwami. Turakuramya, turagushyira hejuru mwami Imana yacu. Rima sete ramama rama masete makaya la bosi ya la kata rama makotele baku ya masete ramama rama makale baka ya la bosi ya la rama makotele baku ya masete ramama. Mu izina rikomeye rya Kristo mwana w'intama w'Imana, gukora mu itorero ryacu mwami Imana mu izina rya Yesu Kristo Uwiteka Mana isumba byose. Nubwo insengero zifunze mwami, rima sete ramama, ariko urusengero rwawe ari rwo twebwe. Rima kayala bosi yala kata, nago rufunze mwami Imana, ni ruzima ruracyakora, ntawarufunga ntawarubuza gukora mu izina rya Yesu Kristo. Niyo mpamvu tuvuga ngo ushimwe mwami Imana yacu kubw'itorero ryacu mwami. Rima sete ramama ramama kalibaka yala bosi yala kata, kubera ko imirimo yagombaga gukorerwamo mwami, n'uyu munsi uracyaduhabwa ubuntu bwo kuyikora mu izina rya Yesu. Uhabwa icyubahiro mwami Imana kubw'uburinzi bwawe ku bantu bawe, kubw'abakristo mu izina rya Yesu. Ushimwe kubw'uburinzi bwawe kuri bo, ushimwe kubw'imiryango yabo, ushimwe kubarwaye bagakira mwami. Ushimwe Uwiteka Mana isumba byose, ndetse n'abatashye mwami Imana yacu niko wabishimye Uwiteka. Reka mu izina rya Yesu Kristo twese dukomeze kugubwa neza, twese dukomeze kugirirwa neza nawe mu izina rya Yesu. Rima sete ramama kalibaka yala bosi yala. Uwiteka Mana isumba byose, ubwo bwawe bukomeze kugubwa neza mwami, bukomeze kugubwa neza, bukomeze gutera imbere, bukomeze kubona amahoro yawe mwami, bukomeze kubona ibyiringiro mu ijambo ryawe, bukomeze kubona amahoro mu byo uvuga mu ijambo ryawe mwami mu izina rya Yesu Kristo. Kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe Data twese mu ijuru, Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo. Twese hamwe mwami Imana yacu ukomeze kudutwikira, uhereye ku muyobozi mukuru w'itorero ryacu mwami mu izina rya Yesu. Hamwe nawe twese dutwikirwane nawe mwami, dukomeze gushanwa nawe mu Mana nk'uko ijambo ryawe ribivuga ngo ubugingo bwacu bushanwe nawe mu Mana. Rima sete, reka ariko dukomeza guhishwa mu Mana mu izina rya Yesu Kristo. Reka ariko dukomeza kurindwa, reka ariko dukomeza kurengwa, reka ariko dukomeza gutabarwa mu izina rya Kristo Yesu, kugira ngo mwami Imana yacu icyubahiro n'ikuzo bikomeze kuba ibyawe. Turagushimiye mwami, tuguhaye icyubahiro Data twese mu ijuru mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Amen, haleluya, haleluya. Reka dukomere Imana yacu mu mashyi aho waba uri, dukomere Imana yacu amashyi menshi. Ni Imana yo kwizerwa, ni Imana yo kwiringirwa, ni Imana ikora ibitangaza, ni Imana itabura uko ibigenza mu izina rya Yesu. Uwiteka abahe umugisha. Dushimye Imana kuri uyu mugoroba ko Imana yongeye kuduha ubuntu bwo kongera gusangira ijambo ry'Imana
no gufatanyiriza hamwe gukomeza kwiga ijambo ry'Imana. Haleluya. Ushize dusoza narababwiye yuko ijambo ry'Imana tugomba kurigira ikintu gikomeye mu buzima bwacu. Tukarigira ikintu gikomeye mu buzima bwacu, tukaritekereza amanywa na nijoro, tukamera nkuko Mose yabwiye Yosua mu gitabo cya Yosua igice cya mbere umurongo wa 8. Haleluya. Mbwa ibiri muri iki gitabo cy'amategeko nukarorere kubyibwira, nukarorere kubihamisha akanwa kawe, ujye ubyatura amanywa na nijoro. O Yesu umwana w'intama w'Imana niwe jambo ry'Imana. No iyo umuntu akomeza gukwatura iryo jambo no kuritekereza no kurivuga no kuryamamaza ngo rituma uwo muntu atera imbere. Haleluya. Rituma umuntu ashobora gutera imbere. Rero mu byukuri mu byo dukeneye twese cyane cyane muri ibi bihe ngira ngo birimo kugaragarira buri wese yuko bikenewe yuko buri muntu wese agira ijambo muri we, agira Imana ku giti cye, agira ubuzima bw'ubumana muri we, agira ubusabane budacika bwe n'Imana ku giti cye bidashingiye ku bijyanye no kuvuga ngo nagiye mu rusengero nasinze. Ni byiza ibyo byose turabyubaha. Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo uko iminsi ya nyuma irushaho kwegera ariko turushaho guterana kwera. Haleluya. Amateraniro ni meza, araryoha bene data, turaramya, tugahimbaza, tukavuga ku ndimi, biraryoha iyo duteranye, iyo turi kumwe biraryoha. Haleluya. Ndabizi biraryoha, nta n'uwandi ushaka kubyumva no kubimenya. Ariko reka mubwire mwene data, hari aho biri budusabe yuko tutahura, hari aho biri budusabe ko tutabonana. Icyo ukeneye ni uko wagira ijambo ry'Imana muri wowe rikagukomeza, rikakubeshaho, rikakurengera kugeza twongeye kubona umwanya wo guhura hamwe twese. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Turacyari kuri ya nyigisho yacu ivuga twashingiye mu Baheburayo ibice byawo 13. Ivuga yuko ku murongo wa 8 ivuga ngo Yesu Kristo uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora iteka ryose. Haleluya. Reka dutangire dusome duhere ku murongo wa 7. Tangire duhereye ku murongo wa 7. Njya nkunda gusoma umutwe w'amagambo. Rero buriya njye Bibiliya ukuntu nyisoma umutwe w'amagambo uranyinspira, utuma numva impamvu uyu mwanditsi w'Abaheburayo aravuga ngo guhugura kutari kumwe. Haleluya. Nuvuga ko ni uguhugura k'uburyo bwose, ni uguhugura k'uburyo bwinshi. Rero dusomye ku murongo wa 7 aratangira akavuga, mwibuke ababayoboraga kera, mwibuke ababayoboraga kera, mubazirikane. Haleluya. Muzirikane abo ngabo babayoboraga kera, kubera yuko ngo bakababwira ijambo ry'Imana. Babayoboraga kera bakababwira ijambo ry'Imana. Muzirikane iherezo ry'ingeso zabo, mwigane kwizera kwabo. Haleluya. Iyo turimo kuvuga aya magambo, tuba turimo kuvuga ubu buryo ngo mwibuke ababayoboraga kera. Hano iyo tuvuga ababayoboraga kera, tuba tugomba kuba twibuka za ntwari zo kwizera. Mu Baheburayo ibice 11 bavuga ibyitegererezo by'abizera. Haleluya. Aho baba batubwira ba Mose, batubwira bayo, batubwira abantu batandukanye ba Aburahamu, bakatubwira abatandukanye bameze nka ba Nowa n'abandi bakomeye. Ijambo ry'Imana riba ritubwira noneho barimo kuvuga hano ngo mwigane kwizera kwabo, muzirikane iherezo ry'ingeso zabo. Kuzirikana kubibuka, kubatekereza no kuzirikana iherezo ry'ingeso zabo, ukuntu bashoje mu byo kwizera, ukuntu bashoje mu buryo bwo kwizera Imana, ukuntu bashoje mu buryo bwo kugendana n'Imana. Haleluya. Iyo usomye version z'icyongereza baba bavuga yuko hano aho bavuga ngo muzirikane iherezo ry'ingeso zabo, bavuga ko harimo resilita, ni za resilita. Resilita nuvuga ko mu byo bagiye bizera Imana yabanye nabo muri izo resilita, nibyo tugomba ngo kuba tureba, tukabitekereza, tukabyigana. Haleluya. Tukabyigana ngo kugira ngo mwigane kwizera kwabo, tukigana uko kwizera. Haleluya. Niyo mpamvu n'umuntu adakwiye kuvuga ngo kwizera ntabwo mfite,
kubera ko uko kwizera gukomoka mu bo tureba bizeye Imana bikababera bizima bikababera bihire. Aburahamu Bibiliya imutangaho urugero niwe muntu ukomeye. Bibiliya ivuga ngo niwe sekuruza w'abizera, niwe sekuruza wo kwizera. Haleluya. Niwe ufitanye isano no kwizera. Imana yavuganye nawe iramubwira rero Aburahamu ndasaba ngo uve mu rugo rwa so Tera ugende ngiye kukwereka igihugu nzakuraga, igihugu cy'umugisha cyuzuyemo ibyiza. Haleluya. Igihugu ngo gitemba amata n'ubuki gakondo. Haleluya. Aburahamu nguyu ngo arangije ntiyashidikanya iyi Imana yavuganaga nawe ntabwo yarayizi. Haleluya. Bene data reka mbabwire, twebwe dufite ibyitegerezo by'abizera. Niyo mpamvu arimo kutubwira hano mwigane kwizera kwabo. Twebwe dufite abo twigana, ariko uyu mugabo witwa Aburahamu impamvu yitwa sekuruza wo kwizera nuko yakoze ibintu bitabaho, yakoze ibintu bidashoboka kubera ko yizeye Imana atayizi Mana yanjye sinzi uburyo twabisobanura. Kuko ngo kwa Setera bakoraga ibigirwamana, bivuga ko ari byo babagamo nabo barabiramyaga. Haleluya. Ariko umunsi ngo Aburahamu Imana yavuganye nawe imubwiye va mu rugo rwa Sotera ugende, iyo dusomye mu itangiriro ngo Aburahamu ngo agenda ngo atazi iyo ajya. Haleluya. Aburahamu arahaguruka aragenda ngo atazi iyo ajya, aragenda by faith, agenda mukwizera atazi iyo ajya. Haleluya. Ubu buryo bwo guhaguruka umuntu akagenda atazi iyo ajya bituruka mu buryo wizeye wavuganye nawe, bituruka mu buryo wizeye wavuganye nawe ngo arahaguruka aragenda. Icyo ngicyo cyakoze ku mutima w'Imana uwo munsi. Yongera nanone kwizera Imana cyagiye Imana yamugaga ujyane umwana wawe Isaka ugende umutambe. Umwana yaramaranye imyaka n'imyaka, yaramubuze atarabyara ngo ageze mu 120. Umugore nawe Sara ageze muri 90. Imana imuha umwana witwa Isaka. Isaka amaze kuvuka, iyi Imana iramubwira genda umuntambire ku musozi Moriya, ugende umuntambire. Ngo ntiyashidikanya yumvira Imana. Ibyo bikorwa byombi byakoze ku mutima w'Imana mu buryo bwo kwizera, ngo kuko yizeye Imana ntiyashidikanya, ngo birangije bihwana no gukiranuka. Haleluya. Bihwana no gukiranuka, yitwa umukiranutsi w'Uwiteka, yitwa inshuti y'Imana. Haleluya. Kubera kwizera Imana mwene data. Noneho ku murongo wa 8, iyo dusoma ibyanditswe rimwe na rimwe, hari igihe tubyumva bibaye nk'aho bivuye ahantu gusa, ariko biba bifite ahantu byaturutse, biba bifite isoko yabyo. Haleluya. Niyo mpamvu ku murongo wa 8 bavuga ngo Yesu Kristo uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora iteka ryose. Impamvu y'amagambo avuga ko Kristo uko yari ari kera n'ubu buryo bwo mu buryo bwatubwiye hejuru ku murongo wa 7 bwo mwibuke ababayoboraga kera. Haleluya. Mwibuke ababayoboraga kera, mwigane ingeso zabo, mwigane ingeso zabo, mubigane kwizera kwabo. Haleluya. Kubera iki twigana kwizera kwabo? Ariki twigana ingeso zabo nuko Kristo uko yari ari kera ariko n'uyu munsi ariko, nuko Kristo wabanaga nabo. Kubera ko n'igihe tuvuga mu isezerano rya kera tukavuga yuko Imana tukavuga ngo Imana ihoraho yahozeho. Haleluya. Tukavuga ko Imana yagendanye na Mose, tukavuga ko Imana yagendanye na Nowa, Imana yabanye na kana kare bamubwire muri ubwo buryo bwo mu isezerano rya kera ngo byari igicucu kibizaba. Haleluya. Byari igicucu kibizaba muri ibi bihe byacu, byari ibicucu bishushanya. Icyo gihe Kristo yarahari, icyo gihe Kristo yarimo yarakoraga. Haleluya. Niyo mpamvu biri bivuga yuko ngo yari icya gitare banyweragaho bari mu butayu bajyanywe na Mose, bayobowe na Mose, ngo cyashushanyaga Kristo umwana w'Imana, gitare banyweragaho. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. N'urwo rumuri na ya nkingi y'igicu niyo urumuri yagendaga imbere yabo, ni Kristo umwana w'Imana, niwe umucyo umurikira abari mu mwijima. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Rero ibyo byose impamvu batubwira ngo Yesu Kristo uko yari ejo n'uyu munsi ari kandi niko azahora, ni ukubera yuko hari abo yagendanye nabo, hari abo yagendanye nabo dukwiye kwigana, hari abo yagendanye nabo dukwiye kureberaho, hari abo yakoreye ibitangaza tugomba kureberaho. Reka mbabwire ibyo bintu turimo kuvuga bya Aburahamu uyu munsi hasani murabizi ko mubonye ejo bundi hashize amezi ane yonyine mubonye, ariko wabitinyuka iyi Imana yabivuga si aya matwi sinzi ko yabyumva. Haleluya.
agaya matwi yabyumva ngo njye kumutamba njye gutamba Eleanoru rya myariya mana yanjye we imana yo mwijuru ihabwa icyubahiro ishimwe cyane kubera yuko itadushaka ibitambo Yesu Kristo rimasete yabaye igitambo cyarimwe burundu birarangira na bitambo agikeneye Uwiteka umwami Imana niyo mpamvu ushimira Imana yanjye ntagizigera insaba gutamba Eleanor kubera ko igitambo cy'iteka igitambo gikwiriye igitambo kizima cyarabonetse aricyo Kristo umwana w'Imana niyo mpamvu rero Yesu Kristo uko yari ari kera n'uyu munsi niko ari uko yatungaga Abisirayeli mu butayu bakabona ibyo kurya bakabona amana umenye ngo n'uyu munsi niko yagutunga uko yabakizaga indwara akabakiza za nzoka z'ubusagwe zica niko n'uyu munsi yagukiza ibiteye ubwoba niko n'uyu munsi yagukiza ubumara bw'inzoka runaka niko n'uyu munsi yagukiza niko n'uyu munsi yagukiza ubumara bwa covid haleluya kubera ko covid nayo n'ubumara n'ubumara imeze nk'ubu busagwe bw'inzoka niko no muri ibi bihe Yesu yagukiza ubwo bumara abayirwaye barabizi neza abo twumvaga batangaga ubuhamya ubushize haleluya abo twumvaga batanze ubuhamya ubushize nuko Yesu yababereye muzi Yesu yarabakijije mu mibyimba y'inkoni Kristo yakubise utwakiza indwara ibyo ngibyo wabyizereyemo arwaye ko iki cyorezo arwaye covid akabona arakize ni umugabo wo guhamya yuko Yesu Kristo akiza indwara haleluya hambabwire niyo muntu bamupimye bagasanga arwaye bakubwira ngo genda uryame ugume mu rugo ujye mu kato ndetse umukato harakiza ho nyine ubwaho haleluya ariko abakize Imana yacu ishimwe cyane ndashima kubwa bakize ndabishimira Imana kubera ko reka mbabwire iyo tuvuga yuko Imana ikiza indwa n'abakize bahari biba ari ishyano nibyo ibindi bitugomba kwigana nibyo ibindi bitugomba gukopera tukigana babandi uburyo bizeye uko kwizera kwabo tukibuka abo ngabo batuyoboraga tukabigendamo tukabitekereza amanywa nijoro avuga ngo niba Imana yarahaye Aburahamu urubyaro afite imyaka 120 ni gute jewe haleluya ubu ngubu natwe tuba tubaye ibyitegerezo by'abizera reka noneho nawe ushobora no gusenga ukabwira Imana ni gute asana mubonye ku myaka 50 reka ngeze nyamisha imyaka yanjye ni kuri muri za 50 aho ngaho none se niba Imana imuhaye asana ku myaka 50 yabuzwa n'iki kumugwa ku myaka 30 yabuzwa n'iki kumugwa ku myaka 20 ufite yabuzwa n'iki cyabituma haleluya Yesu nashimwe cyane reka mbabwiye bene data Yesu Kristo kwa yarari ni umunsi ni kwari kandi ni kwa zahora reka mbwire bihinduke ubuzima muri wowe bihinduke ubuzima muri wowe wumve ari ibindi wumve ari ibintu bikomeye wumve ari ibintu bidasanzwe nibi bicyanditswe gusa ahubwo utangiye gukora ubushakashatsi muri wowe wumve icyo kivuze nicyo kigamije haleluya reka dusome Abaheburayo igice cyawo cya mbere umutwa magambo uravuga ngo icyubahiro Yesu arusha abamarayika haleluya kera Imana yavuganiye na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi haleluya kera Imana yavuganiye na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi haleluya iri jambo niryo risobanura handi mu Baroma mu Baheburayo bya 13 umurongo wa 7 aho twavuye mwigana babayoboraga kera mubarebereho mubigane kwizera kwabo nukubera yuko abo ngabo Imana yavuganaga nabo mu kanwa kabo kabo ngabo Imana yavuganaga n'abantu mu kanwa ka Mose nicyo bivuzanga Imana yavuganaga n'abantu mu kanwa ka Aburahamu Imana yavuganaga n'abantu mu kanwa ka Nowa Imana yavuganaga n'abantu mu kanwa k'abagaragu bayo b'abahanuzi bo muri icyo gihe haleluya Yesu nashimwe cyane kandi n'uyu munsi Imana ishobora kuvugana nawe mu buryo bw'umuntu Imana yashyiraho ubuntu ariko icyo nkunda cyane gikomeye mu bene data reka mbabwire tujya tugira ubuntu bwo guhanura hari igihe njya ngira ubwo buntu ngahanura ariko reka mbwire ibyo sinabyirata ibyo sinanabikubwira ngo none ngo ujye unkurikira ngo unyumve mbwire igikomeye kiri muri iki cyanditswe haleluya igikomeye kiri muri cyanditswe umurongo wa kabiri naho muri iyi minsi y'imperuka yavuganye natwe mu kanwa k'umwana wayo
Haleluya. Yavuganye natwe mu kanwa k'umwana wa. Yambwire birenze kuba wavugana n'Imana mu kanwa k'umuhanuzi witwa Hasani, birenze kuba wavugana n'Imana mu kanwa k'umuhanuzi witwa Apostle Moses, birenze birarenze reka mbabwire. Birarenze kubera yuko muri iyi minsi yo mu gihe cyacu cyo muri iki gihe cyo mu minsi imeruka, Imana ivugana natwe mu kanwa k'umwana wayo Yesu Kristo, uwo nguwo udashobora guhinduka. Wahozeho kandi uriho n'uyu munsi kandi uzahoraho. Haleluya. Cyo nicyo dukeneye bene data. Cyo nicyo dukeneye. Kubera yuko impamvu mvuga ngo mukanwa k'umuhanuzi wenda nka Hasani cyangwa n'undi mushumba w'Imana, umukozi w'Imana uwo ari we wese, nuko harimo isi utazamubona. Harimo isi utazamubona. Niba dushya muri guma mu rugo se uzamukura he? Nituba twagiye muri guma mu rugo uzamukura he? Nuba wagiye mu bitaro i Nyarugenge umwuka uri mushiramo uzakura he? Uzamukura he? Amuntu sura yo hari no mu bitaro bisanzwe kandi muri iyi minsi murabizi ko tutemerewe gusura abarwayi. Haleluya. Murabizi ko tutemerewe gusura abarwayi. Ariko reka nkubwire, Imana yavugana nawe mu kanwa k'umwana wayo Yesu Kristo, kubera yuko muri wowe uzi neza ngo Yesu Kristo uyu nguyu ni uko yari ari ejo n'uyu munsi ni ko ari mu ndwara yanjye, uko yakizaga indwara kera n'uyu munsi ni ko ari bunkize, kubera kuko yari ari kera n'uyu munsi ni ko ari. Haleluya. Reka mabwiye bene data, muzamure kwizera, ariko kwizera kwanyu kubakire mu ijambo ry'Imana, kubakire muri Kristo umwana w'Imana, kuko niho hari ubuzima. Uyu Yesu, impamvu tubivuga ibingibi nuko uyu Yesu yatumeneye amaraso, uyu Yesu yadutangiye igitambo, yatanze igitambo kugira ngo ashobore gukora iyo mirimo muri twebwe. Iyi mirimo niba yarayikoraga kera mu isezerano rya kera, uko tubibona agakiza abandi twavuze babaga bari bamaze imyaka 12 bava akazura abo bana bo kwa Yayiro n'abandi. Haleluya. N'ibindi bikomeye yagendaga akora, agakiza ibyaha, akabara ibyaha wa mugore bari bazanye ngo yasambanye. Haleluya. Ataratanga igitambo, ataratanga igiciro. Tekereza wibaza ubwo buryo Yesu Kristo ibyo bintu yabikoraga ataratanga igiciro. None yatanze igiciro kuri jyewe nawe, yatanze igiciro ku buzima bwacu. Ni gute uyu Kristo wahoze wakora ibyo bintu ataratanga igiciro, noneho yatangiye igiciro? Ni gute atabikora mu rwego rurenze urwo yakoraga kera? Haya ya rima sete mu izina rya Kristo Yesu. Wizere Kristo umwana w'Imana muri iki gihe, avugane nawe mu buryo budasanzwe, avugane nawe mu buryo burenzeho, burenze ubwo umuhanuzi avugana nawe, burenze ubwo umuntu uwo ari we wese akubwiriramo. Haleluya. Ibyo bitume ukomera muri we mu izina rya Yesu, kandi bitume urushaho kumwizera. Aya magambo nicyo avuze. Ibi ngibi kuvuga ngo Yesu Kristo uko yari ari, yambwire, ni ubu buryo bwo kugira ngo budushyiremo kwizera neza. Ntabwo numva nshaka gutinda cyane, ariko nawe ndimo gusoma iki cyanditswe muri version y'Icyongereza Amplified Bible. Mana yanjye we, harimo amagambo arimo ubusobanuro bukomeye, ariko ntabwo twatinda, kandi hari uburyo nshaka kugumya kuvuga ibyanditswe bitandukanye muri uyu mwanya. Haleluya. Naho muri iyi minsi y'imeruka yavuganye natwe mu kanwa k'umwana wayo, kiriyeho kuba umuragwa wa byose, ari we yaremesheje isi yose. Haleluya. Uyu nguyu niwe yashyizeho kuba umuragwa, kuba umuragwa w'ibyaremye byose, w'ibyaremesheje, kandi ngo niwe yaremesheje isi. Haleluya. Uyu Yesu wahozeho kera, uriho n'uyu munsi, kandi uzahoraho. Niwe Imana yaremesheje byose, weremesheje byose. Ntibivuga ngo ntacyo wabura muri Kristo, ntacyo wabura muri Kristo, kubera yuko Imana yamuremesheje byose. None uramufite ari muri wo, none uragendera muri wo, none uzi neza yuko uko yari ejo n'uyu munsi ari ko ari. Ni gute atakora mu buzima bwacu? Haleluya. Ibi nibyo navugaga ubushize, bibe challenge nawe ku buzima bwawe. Wibaze ni gute uyu Yesu uko yari ari kera n'uyu munsi akaba ari ko akiri. Ni gute? Ni ikihe kibazo? What is wrong with me? Niyo hari ikibazo, kuko ijambo ry'Imana ibyo nayo bihabwiye. Ijambo ry'Imana nta kibazo, ijambo ryayo nta kibazo, Imana nta kibazo, Yesu nta kibazo. Noneho ikibazo ninde? Ikibazo ninde? Ikibazo kiri hehe? Niba Imana itarimo gukora ibintu mu buzima bwawe, check yourself,
Ndega mabugiri. Ndega mabugiri jonji jondo nja kubisubiramo. Hari gihe rimwe na rimwe dutinya no kubivuga abantu bagasiga bavuga ubu ngubu umuntu arivugisha ya mabwiri turagumya kubivuga uzavuga yuko twavuze ukundi azakuvuge ariko gye yasani niyemeje kuvuga ukuri ku ijambo ry'Imana. Ikibazo kiri kuri twebwe. Niba hari byo biba bitagenda neza. Check yourself. Kandi ubaze what's wrong with me? Ariko ibyo nago bivuga kwishinja. Munyumve neza. Ibyo nago bivuga kwishinja. Ibyo nago bivuga kwishinja. Ahubwo biravuga ngo ni gute none nabigenza? Ni gute nabigenza? Ese wabaza kanaka? Kibazo ni ijambo ry'Imana ni mubaza, ni mugira gute reka da. Pose yatanze n'umwanya ngo tujye tubaza ariko no kubaza usanga ari ikibazo. Nta ubaza, nta ucarenginga, nta uko nta comment reka da. Haleluya. Kandi iri jambo ngo rigira umumaro. Iyo abantu bashobora kuriganiraho no kubazanya rimeze gute. Haleluya. Pawulo ngo arimo abwiriza, hari abantu yabwirizaga ngo abitwa abibereya mu byakozwe n'Imana niko bavuga. Ngo abibereya bagiraga umwete wo gusubira mu byo bigishijwe. Ibyo yabigishaga ngo baratahaga bagasubira mu bitabo by'amategeko bakabisoma ngo barebe ko bihura. Haleluya. Bakareba ko bihura bakavuga, "Okay, uyu mugabo binavuga, kumbi nibyo abantu zibatubwiye kera, nibyo byasubase gukuruza bavugaga kera, nibyo biri hu uyu munsi abibereya." Kwasubiraga inyuma bakabikurikirana. Bene data reka mbabwire dukangukira ijambo, gusenga ni byiza, gusenga ni byiza, gusenga ni byiza, turasenga twese. Haleluya. Mbabwire turasenga no muri ibyo bya COVID Imana ishabwa icyubahiro kubera ko dufite umwanya wo gusenga uhagije. Haleluya. Ariko ikintu gikomeye ni uko ijambo ry'Imana ryagwiza imbaraga muri wowe. Kuko biriya niko ivuga mu Bakolosayi, ijambo ry'Imana rigwiza imbaraga rifite ubwenge bwose. Ijambo rya Kristo rigwiza imbaraga murimo rifite ubwenge bwose. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ku murongo wa gatatu, uwo kuko ari ukurabagirana k'ubwiza bwayo n'ishusho yayo n'ishusho ya kamere yayo, kandi akaba ari we uramiza byose. Ijambo ry'imbaraga ze amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu, yicara iburyo bwikomeye cyane yo mu ijuru. Haleluya. Urumva Yesu Kristo aravuga ko umurimo yarawurangije. Buriya Kristo uko yari ari kera n'uyu munsi akaba ariko ari, nuko imirimo yarayirangije. Kristo yicaye iburyo bwa Data ya kuko ngo yahindutse kurabagirana kw'Imana, yahindutse icyubahiro cy'Imana. Ibyo navugaga nawe zindi muri version iyo ngiyo ya amplified bavuga yuko ni glory iri shekina ya shekina. Haleluya. Uko kurabagirana ambwire hari ubuzima tugiye kwinjiramo muri mu minsi igiye kuza bwo kuba twuza iki cyubahiro cy'Imana, harimo kurabagirana ku buzima. Ariko reka nkubwize ukuri imbere y'Imana, iki cyubahiro cy'Imana kiri mu ijambo ryayo biriya ivuga kiraza kurabajyana ku buzima bwacu mu izina rya Yesu. Haleluya. Byakire nk'ubuhanuzi, niba wumva ubwemera kandi utabwemera turakomeza aho tuzahagera. Usigare ubaze uko byagenze. Haleluya. Reka dukomereze mu cyanditswe definition yo kwizera 11. Ibyo navugaga, ibyo bavuga ngo ikwizera icyo ari cyo, ibyitegerezo by'abizera nyakuri. Haleluya. Ibyitegerezo by'abizera nyakuri aribo bandi twahoze tubona bo mu bahanuzi ba kera, aribo bagaragaza ikwizera nyakuri. Haleluya. Mwene data ukwiye kuba ugera ku rwego rwizera Kristo ejo agahinduka muzima muri wowe, ugahita ubarwa mu bafite ikwizera nyakuri. Ufite kwizera nyakuri, ibyitegerezo by'abizera nyakuri, ugasigara uri icyitegererezo mu muryango, ugasigara uri icyitegererezo mu itorero, ugasigara uri icyitegererezo mu bo mugendana, mu bo mwigana, mu bo mukorana. Havuga uyu muntu nabonye uwo nakwitegereza. Haleluya. Kora ko muri cya cyanditswe twasomye niko watubwiye ngo mubigane, mwigane kwizera kwabo, mubitegereze, mubatekereze. Haleluya. Nuko nawe uyu munsi ari uwo watekereza, uyu munsi ari uwo wakwizera nkawe, ari uwo wakwigana. Imana igakora ibitangaza mu buzima bwawe. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Rero icyo ngicyo kwizera Bibiliya itubwira neza, kwizera ni ukumenya rwose ibyiringiro udashidikanya ko bitazaba.
Haleluya. Nukumenya rwose ibyiringirwa yuko udashidikanya ko bitazaba. Nuvuga iki? Niba Yesu Kristo ijambo rivuga, Yesu Kristo ko yari ejo, n'uyu munsi niko ari, ugomba kububyizera udashidikanya yuko Yesu uko yari ari kera, uko yakizaga indwara kera, n'uyu munsi niko akizikiza. Niko akizikiza. Ntabwo mbishidikanya, ntabwo mbibu, ntabwo mbi. Mana yanjye, simbizi ukuntu abisobanura. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ntabwo mbishidikanya, ntabwo mfite ukuntu numva nabikekeranya, ntabwo mfite ukuntu numva nabidoubtinga. No, ndabyizera kubera yuko uko yari ari kera n'uyu munsi niko ari. Mbabwire, mwe gusoma ibyanditswe ngo bisigare ari gusoma. Haleluya. Buri byapa ku muhanda, byapa ku muhanda. Biba byanditse neza, byanditse rwose biyobora abantu, bikabora bagakomeza bakigendera byo bigasigara aho ngaho. Haleluya. Tero urebye nabi, ucunze nabi. Ijambo ry'Imana ryasigara ribaye nk'icyapa. Ugasigara urivuga nk'icyapa. Ariko reka mbabwize ukuri imbere y'Imana isumba byose. Iri jambo ni rizima. Ntabwo waritekerezaho ngo uryatura amanywa na nijoro, ngo uryibwire uko bwije uko bukeye, rikuderanje mu bwonko, rikuderanje mu mutima, rikubuze gusinzira nk'uko nabwiraga ubushize. Ugomba kubyizera mu mutima wawe. Hari icyanditswe ubushize twari twavuze kiri muri iki gice ku murongo wa gatandatu. Havuga ngo ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza. Icyo cyanditswe ni nakivuze nkumva ntarimo kukivuga uburyo cyanditse. Haleluya. Ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza, kuko uwegera Imana akwiye kwizera ko yuko iriho ikagororera abayishaka. Haleluya. Urumva ubu buryo bwo kwizera Imana bunezeza n'Imana. Iyo utagufite uku kwizera ntabwo ushobora kunezeza Imana. Ntabwo ushobora kunezeza Kristo. Kumwizera Kristo kuvuga ngo uko yari ari kera n'uyu munsi niko ari. Ariko Kristo we arareba mu mutima we, ntabwo areba mu kanwa, ntabwo yumva amagambo uvuga. Haleluya. Aha niho bitandukaniye mwene data. Aha niho hari itandukaniro. Nuko Kristo we areba mu mutima wacu, akareba uburyo twizeye. Ntabwo yumva amagambo tuvuga. Rimwe na rimwe hari igihe tuba tuvuga amagambo umuntu akabivuga mu izina rya Yesu, sinzapfa nzarama, kandi ubwo yarembye, ariko ubwoba kandi nabwo ni bwinshi. Haleluya. Ubwoba nabwo ni bwinshi, sinzapfa nzarama. Rero mbwi Kristo urimo kuvuga uwo nguwo warareba mu mutima k'ubwoba bwakurenze rwose nacyo bibi utangiye mu buzima bwawe. Haleluya. Ariko icyo Bibiliya ivuga iravuga ngo umukiranutsi ashira ubwoba nk'intare. Haleluya. Umukiranutsi ashira ubwoba nk'intare, kandi turi abakiranutsi b'Uwiteka muri Kristo Yesu. Turi abakiranutsi ku bwa Kristo umwana w'Imana. Haleluya. Rero utizera ntibishoboka ko ayinezeza. N'ayo magambo uyavuga ukavuga Yesu Kristo uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari. Nababwiye ngo ngende nshaka kugarukira kuri ibyo byombi bibiri. Ibyuko azahora, ibyuko azahora byo ni irindi shuri. Ni irindi shuri. Kuko ibyo biratuganisha muri mu kwinjira mu bwami bw'Imana. Haleluya. Kuri cya gihe cy'umuzuko. Niko azahora. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ariko tekereza ubu buryo uko yari ejo. Uko yari ejo. Noneho umve n'uburyo bwo kwizera. Mu byanditswe baravuga ejo. Ariko ubundi buriya biba bivuga kera. Uko yari ari kera. Ni ukuva kera uko yari ari. Hari cano njyangira ya YouTube. Sinzi wenda ntago benshi mujya muyikurikira. Ya Glory House TV. Uzajyaho ushake inyigisho n'igishije zo kwizera. Zivuga kwizera. Kuko ibi ntago ndi bubitindemo. Biravuga uburyo bwo kwizera. Uzazijyeho ukurikire. Ni pati enye. Pati enye ntabwo uzarangiza utumvise kwizera icyo ari cyo n'uburyo byakora mu buzima bwawe. Yesu nashimwe cyane. Niyo mpamvu ibice cumi na bibiri rero, niyo mpamvu ibice cumi na bibiri by'iki gitabo. Haleluya. Nshaka kuba muri iki gitabo. Apostle Imana iguha umugisha wanyunguye ubwenge, watumye numva mfungutse. N'ubundi nibyo navugaga yego, ariko ntago numvaga nanahuza n'ibindi byanditswe, kuko biba bihari tuba tubifite. Haleluya. Byanditswe biba bihari tuba tubifite, ariko ni byiza ko tuvugira no muri iki gitabo kugira ngo byumvikane yuko ibyo tuvuga kuri Kristo nk'uyu bijyanye no kwizera. Bikeneye kwizera. Ni ukwizera ku murongo bimwe nababwiye ngo yuko nkunda umutwe w'amagambo. Kwihanganira ibitugerageza dukurikije icyitegererezo cya Kristo. Haleluya. Nuvuga ko mu buryo ni Abaheburayo 12.
Nuvuga ko mu buryo bw'ibitugerageza hari kitegerezo dufite gikomeye kitwa Kristo umwana w'Imana. Haleluya. Kwihangana ibitugerageza dukurikije icyitegerezo cya Kristo. Uyu Kristo wamaze kumwizera. Nuvuga ko ugera ku rwego rushobora kwihangana ibigeragezo ushingiye mu buryo yabyihanganiye. Haleluya. Ushingiye mu buryo yabyihanganiye. Niyo mpamvu mu Filipi ibice byawo bibiri murongo uhere ku murongo wa gatanu. Niyo mpamvu bavuga ubu buryo Kristo ukuntu ngo yemeye aka. Reka tubanze tubasome mbere yuko tuvuga kwizera. Haleluya. Aba Filipi ibice bibiri duhera ku murongo wa gatanu. Mugira wa mutima wari muri Kristo Yesu. Haleluya. Mugira wa mutima wari muri Kristo Yesu. Uyu mutima wari muri Kristo Yesu ni umutima wo kwizera. Ni umutima wo kwizera. Buriya iyo bavuga ngo umutima wari muri Kristo Yesu, abantu baba batekereza nk'urukundo n'ibindi. Ababwire, iyo hatarimo kwizera urukundo ntirubaho. Utarimo kwizera ntabwo urukundo rubaho. Kuko igituma urukundo ruza ni uburyo wizera warukoze, warugize rurenze urw'abandi. Mvuga ko ibijyanye n'urukundo bene data ba Kristo, bene data bavandimwe, ibijyanye n'urukundo rubarirwa muri Kristo, rubarirwa ku Mana, kuko abantu ntabwo barufite. Ariko iyo umaze kwizera Kristo ukugumya kumwizera akaba icyitegererezo mu buzima bwawe, urukundo rutangira kuza. Niyo mpamvu bavuga hano mugire umutima wari muri Kristo Yesu. Uyu mutima wari muri Kristo Yesu ni umutima wo kwizera. Kuko yaraje yizera data, ibyo data yamubwiye aramwizera, ntiyashidikanya yuko yagera mu isi akamuhinduka. Haleluya. Erega Imana iza kuba ari inyabinyoma ibeshya, yari no guhinduka Kristo ikamuhinduka ikamureka bakamwica bikarangira. Haleluya. Ariko yarayizeye ivuze ngo agende. Reka dusome muri icyo cyanditswe wa Filipi kabiri dere kuri gatanu. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Uwo nubwo yabanje kugira kamero k'Imana, urabyumva? Yabanje kugira kamero k'Imana, nica y'Imana, yari Imana muri makeya, afite kamero k'Imana. Ntiyatekereje yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa. Haleluya. Ntabwo yatekereje yuko kugumana mu ijuru no kugumana n'Imana no kugumana icyo cyubahiro ngo ari ibintu byo kugundirwa ngo abigumane avuge oya njye ntabwo najyayo. Kubera yuko iyo dutangiye guhakana burya haba harimo icyo kintu cyo kutizera. Ariko ngo yizera Imana, niwo mutima wari muri Kristo Yesu biriya ivuga. Yizera Imana nubwo yari afite ako kamero, aramanuka. Haleluya. Aramanuka aho ngaho niho bavuga ngo kuri uwo murongo ngo ntiyatekereje yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ngo ahubwo yisiga ubusa ajyana kamero k'umugaragu w'imbata. Haleluya. Urabyumva? Kubera kwizera Imana atakaza ya nationality, atakaza ya identite yo mu ijuru, yo mu bwami, y'icyubahiro cyo mu ijuru aragitakaza ngo yemera kuza yisiga ubusa. Haleluya. Iyo bavuga ngo yisiga ubusa, yiyambura iyo nature. Haleluya. Iyo nature arayiyambura, arayiyambura, yambara ubusa. Haleluya. Ibyo nibyo bita kwisiga ubusa. Yisiga ubusa, ntiyasigara hari ikintu agifite, asigara ari imbata. Asigara ameze nk'imbata ngo ari umugaragu, asigana akamero, ajyana akamero k'umugaragu w'imbata. Haleluya. Imbata murazizi, muzi abakozi mukoresha, nubwo mubakoresha, ariko reka mbabwire, uzi ko n'abakozi dukoresha batagiranywa n'imbata za kera. Imbata kera byari ibindi. Haleluya. Imbata zabaga ari ibindi, zabaga zisuzuguritse, bazitwara mu mugozi kugira ngo zidatoroka, bakazifungaho amaherena. Haleluya. Sinzi niba mwarigeze gukora inyigisho imwe ya Apostle Gitwaza yigishije avuga ibyo bintu by'uburyo bw'abanyafurika n'iki, harimo ibi by'imbata nyine. Haleluya. Ubugaragu ni iki? Abantu bakabambika amaherena nk'uko umwe mubona amaherena y'inka, niko abandi bambikaga imbata amaherena, imbata abagaragu bakabambika ayo maherena kugira ngo bamenyekane yuko ari imbata. Haleluya. Bamenyekane ko ari imbata. Yesu Kristo umwana w'Imana aremera araza akafata iyo ako kamero ahinduka umugaragu w'imbata. Haleluya.
ngo agira ishusho y'umuntu kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi araganduka ntiyangana no gupfa ndetse urupfu rwo kumusaraba. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Hasi ku murongo uko cyane bavuga ngo nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane ikamuzina risumba ayandi mazina yose. Kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu cyangwa ibyo mu isi cyangwa ibyo munsi y'isi. Kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Mwene Data reka mubwire Kristo uyu nguyu reka kumwivugisha. Reka kumwivugisha byo kuvuga avuga. Ahubwo mutekereze umurebe mu buryo bukomeye bw'igitangaza. Kuko impamvu yo kumwizera kwacu ifite ishingiro yadutangiye igitambo. Bibiliya ivuga ngo igitambo cyarimwe burundu. Yemera kuba umugaragu w'Imana, yemera kuba umuntu, yemera gusuzugurwa, yemera hakuzanaba ngo abayuda bagegerana ngo bashaka kumuhirika mu manga. Mu manga ngo yicwe atebagare mu manga apfiremo. Hari Imana abantu batabizi ko ari Imana bamamurwanya bashaka kumwica. Haleluya. Kubera iki? Kubera ko yari ageze ku rwego rusuzugurutse rw'imbaga. Ariko biri hano niyo mpamvu itubwira ngo kwihangana ibitugerageza, twasubiye mu Maherwa ya 14, kwihangana ibitugerageza dukurikije icyitegererezo cya Kristo. Haleluya. Ngo nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo twiyambura ibiturebera byose n'icyaha kibasha kukwizingiraho vuba dusigane iwabo dutegekwa kwihangana. Haleluya. Urabyumva? Tugoswe n'igicucu cy'abahamya kandi twavuze mu Muheburayo ibice 13 bwa mbere ku murongo wa kane abo bahanuzi tugoswe nabo ngabo, tugoswe n'icyo gicucu cy'abo bahamya Aburahamu, ba Isaka, abandi ba Yakobo, ba Yosefu bose baratugose. Haleluya. Uyu munsi waba uri urubyiruko ukavuga ntangiye kureka icyaha cyo gusambana, ntangiye kureka muri utugoswe n'icyicucu cy'abahamya barimo Yosefu waje gusambana na muka Potifari. Bavuga iki? Icyo uvuga? Hari n'icyo abantu bamwe bajya bavuga ngo twigisha ngo gukora ibyaha. Reba bamwe, ari twigisha gukora ibyaha kuko nta n'ibyo dukora. Ahubwo twigisha Kristo utuma abantu bacika ku byaha. Kuko ibi byanditswe n'icyo birimo kuvuga. Haleluya. Twiyambure ibituremera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba. Haleluya. Uburyo bwo kwiyambura icyaha n'ubuhe? Ni uburyo twisuka muri Kristo. Iyo twisutse muri Kristo biba bivuga ngo twiyambure icyaha akora ku Kristo niwe dukuraho icyaha icy'iteka ryose tukera tugatungana. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Umurongo wa kabiri. Dutumbira Yesu Kristo. Dutumbira Yesu wenyine ariwe banze byo kwizera kandi ariwe ugusohoza rwose. Dutumbira Kristo. Uyu nguyu turimo kuvuga ngo uko yari ari ejo niwe munsi ntikwari niko tumutumbira. Turamutumbira kubera yuko uko kwizera tugukura muri we. Niwe banze byo kwizera kwacu. Niwe banze byo kwizera kwacu. Haleluya. Niwe banze byo kwizera kwacu. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Yihanganiye umusaraba kubw'ibyo byishimo byamushyizwe imbere niyita ku isoni zawo yicara iburyo bw'intebe y'Imana. Icyo cyanditswe nicyo kirimo guhura ndetse ari cyo mafiti twasoma. Haleluya. Kubera yuko yemeye gusiga ako kamero k'Imana, yemera kuba imbata, araza ahita ashobora guhabwa ubwo buntu bwo gutuma ashyirwa hejuru nk'uko twabibonye mu Baheburayo muri cya gice twasoma. Igice cya mbere. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ashyirwa hejuru. Izina rye rishyirwa hejuru. Izina rye akanwa kose karatura. Turashimira n'Imana se n'Umwami wacu Yesu Kristo kubera yuko natwe akanwa kacu gashobora kwatura ko Yesu ari Umwami. Amavi yacu agashobora gupfukama kubera Kristo. Haleluya. Kera ntabwo twabyaturaga. Amavi yacu ntabwo yapfukamaga kubera Kristo. Ariko uyu munsi turabikora n'ishimwe ku Mana kugira ngo Imana yacu ihimbazwe. Niko batubwiye aho ngaho. Haleluya. Kugira ngo Imana yacu
ihimbazwe kugira ngo imana yacu ihimbazwe. Haleluya. Reka nsoreze kuri cyanditswe kiri muri James Yakobo. Yakobo mu gice cya mbere usome ku murongo waho wa 12 uvuga yuko imana yose gutanga kose kwiza n'imana yose itunganye rwose nibyo biva mu ijuru bimanuka bituruka kuri se w'imicyo udahinduka cyangwa ngo agire n'igicucu cyo guhinduka. Haleluya. Uramwumva? Uyu data wo mu ijuru ntabwo ajya ahinduka, ntabwo agira igicucu cyo guhinduka. Uko yari ari kera n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora. Uwo niwe Kristo umwana w'Imana, kubera ko niwe reprezanta w'Imana muri twe. Nuko uko yari ejo uyu munsi niko azahora, niko ari kandi niko azahora. Yesu nashimwe cyane. Rero utekereze yuko hari impano zivuye mu ijuru zitunganye rwose, hari impano zo mu ijuru bihure n'uwo murongo wo mu Baheburayo wa 6 igice 11 ivuga yuko utizera Imana ntabwo ushobora kwinezeza. Ngo niyo mpamvu umuntu wese wegera Imana akwiye kumenya ko ihari kandi ikagororera abayishaka. Haleluya. Bivuga ko nicyo biba bisobanuye, bivuga yuko iyi Mana hari ingororano itangwa igihe umuntu wese ayishaka. Ayishaka ni ukukwizera, icyo uyishyize imbere ugisengera wizeye iyi Mana ntabwo yabura kugikora. Izo nizo mpamvu zituruka mu ijuru kuri Data w'imicyo udashobora guhinguka uhoraho wahoze. Niyo mpamvu yitwa Uhoraho. Haleluya. Niyo mpamvu yitwa Uhoraho. Yabwiye Mose ngo ngende ubabwire ngo nitwa Ndiho, nitwa Ndiho. Haleluya. Imana iriho, yahozeho kandi izahoraho. Yesu nashimwe cyane.